tukaba tugiye kuvuga ngo byavuzwe n'Imana kubizera byo ngibyo bihamya ko Imana idashobora kubeshya. Ndavuga Imana nyamana, twavuze ko mu kiganiro cyacu ibyiringiro by'abizera tuvuze ko ibyiringiro bafite ibyiringiro byabo, ibyiringiro by'abizera ari Imana ubwayo. Imana niyo twiringiriramo, Imana niyo twizereramo, Imana niyo twizeyeho byose, kandi nizaduha byose, nizadufasha muri byose, nitubeshejeho kandi nizatubeshaho. Niyo kubaho kwacu, niko kuzamurwa kwacu, niko gukomera kwacu, niyo byiringiro byacu mu yandi magambo. Rero uyu munsi wa none nituvuga Imana mujye mwumva Imana nyamana, kuko twamenye neza ko hari ibindi bita Imana ariko bitari Imana nyakuri. Hari Imana zuba, hari Imana kwezi nkuko twakunze kubivuga, hari Imana z'ibimasa, hari Imana z'ibishushanyo, hari Imana Imana z'ibibumbano. Hari ibintu byinshi abantu bajya bapfukamira, hari ibintu byose, ibintu byaremwe abantu babasha kwita Imana. Ariko twebwe nituvuga Imana mujye mwumva Imana nyamana, ni ukuvuga Imana yaremye byose, ibiboneka n'ibitaboneka. Imana yahozeho, iriho kandi izahoraho. Imana itarabumbwe n'abantu, Imana itaratekerejwe n'abantu, Imana itarashushanijwe, Imana itari ikiremwa. Imana nzima, Imana ivuga bikaba kandi yategeka bigakomera. Iyo ngiro niyo tuvuga ngo noneho ibyavuzwe nayo bihamya ko Imana ubwayo idashobora kubeshya. Imana rero yacu ntago ari Imana ishobora kubeshya, niryo jambo turiho kuri uyu munsi wa none. Ibyo byavuzwe n'Imana kubizera byerekana cyangwa se bihamya ko Imana idashobora kubeshya. Ndakunda kuvuga ngo abantu benshi bajya bibaza ku Mana, ariko cyane cyane bakibaza no kubyavuzwe nayo, ndetse n'ibyo kurimbuka cyangwa se n'iby'ijuru. Abantu benshi ntago bajya babyemera, ntago bajya babyizera. Kubera iki? Ibyo ngibyo biterwa n'iki? Biterwa n'uko wenda Imana iba yarabivuze cyangwa se ikabishyiraho cyangwa se ikanabiteganya, uko bo badashaka cyangwa se uko badatekereza. Ariko nagira ngo nkubwire ngo ntago Imana izagendera ku myumvire yawe, nta nubwo Imana izagendera ku mitekerereze yawe, nta nubwo Imana izagenda na wewe n'ibyo ushaka. Imana niyo yaturemye ifite umugambi, Imana yarakuremye niyo igufiteho ubutware, niyo igufiteho ubushobozi. Kwibwira rero ko izakora ibintu byose wowe kubishaka, waba wibeshya cyane. Imana niyo yakugambiriyeho, si wowe wayigambiriyeho. Imana niyo yakuremye, si wowe wayiremye. Imana niyo yagushyizeho, ntago wowe wayishyizeho. Niyo mpamvu rero abantu bajya banga kwemera ijambo ryavuzwe n'Imana, ngo kubera ko itavuze uko bashaka cyangwa se ijambo ry'Imana ritavuze uko bashaka cyangwa se ritagenze uko bumvaga ibintu babyumva. Ndagira ngo mbabwire ngo muribeshya cyane, ahubwo mukwiriye guca bugufi mugaha Imana icyubahiro, mugaha Imana icyubahiro. Hari igihe abantu bavuga ngo abanyabyaha bazarimbuka, abantu bakumva sibyo, abantu bakumva ntibabyemeye, bakavuga ngo oya, ngo Imana ntago yabikora, ngo Imana ngo ntago. Urumva abantu bagashaka gutekerereza Imana, abantu bagashaka kugira ngo Imana igendane n'imyumvire yabo, aho kugira ngo bumve icyo Imana ivuga, bo bagashaka kumva ko ibintu bizagendaho nk'uko babitekereza cyangwa se nk'uko babyumva. Ariko uko kwaba ari ukwibeshya. Imana yigaragarije mu ijambo ryayo, ibyo Imana yavuze ubwayo nibyo biyihamya, kandi n'ibikorwa byayo bihamywa n'ijambo ryayo, kandi n'ijambo ryayo rigendana n'ibikorwa. Imana iyo yavuze iranasohoza. Ijambo ryo turi uyu munsi wa none navuga ngo ibyo byavuzwe n'Imana kubizera bihamya ko Imana ari Imana idashobora kubeshya. Niba yaravuze ngo abakiranutsi bateguriwe aheza bazahaba nyine, niba yaravuze ngo abanyabyaha, abagome, abarozi, abagambanyi, abanyabwoba, abatizera bazarimbuka nyine, kuko byavuzwe n'Imana. Ariko uyu munsi wa none ijambo twibereyeho ryo nirivuga ni ibyo Imana yavuze kubizera. Ibyo ngibyo ngo bihamya ko Imana idashobora kubeshya. Ariko nanone ntago twaryinjiramo cyane none tutabanjije guca akarongo aho ngaho, tuvuga tuti niba Imana yaravuze ibyo kurimbuka, ibyo kurimbuka nabyo birahari. Abatizera bazarimbuka, abanyabyaha bazarimbuka, abantu bajya bakora ibyaha bakiyongeza ibindi, abantu bakumva n'ijambo ry'Imana bakaritera umugongo cyangwa se bagatangira kuvuga ngo umva babandi. Ariko ndagira ngo nkubwire ngo usambane wongere usambane, ariko ni hahandi iherezo ryawe ni ukurimbuka. Wibe ukomeze wibe, ariko iherezo ryawe ni umuriro utazima. Ukore amabi, wangane, wice, uroge, ugire gute,
ukora ibintu bibi byose ariko ni hahandi hawe iki imana yavuze yarakivuze kandi nago izivuguruza imana yacu ni imana idashobora kubeshya wende uyu munsi tugiye kwivugira ibyo imana yavuze kubizera ariko ndagira ngo noneho babwire ko niba hari no byavuze kubizera hari byavuze kubatizera banze mbivugaho gatoya hanyuma noneho tubone kwinjira mu ijambo ryacu nyirizina uyu munsi wa none kubera iki abantu bahitamo ibibi kandi hari ibyiza kuki waba utizera kandi kwizera kuzaguhesha umugisha kubera iki wahitamo kurimbuka kandi hariho ibyiza hariho amahoro atangwa n'Imana abantu benshi bakunze gutera umugongo ijambo ry'Imana ariko uyu munsi wa none ndabahugurira kugira ngo yewe uba mu byaha yewe utuye mu byaha yewe mujura yewe musambanyi musambanyikazi yewe mugome yewe murozi yewe mwicanyi yewe munyamagambo yewe munyamafuti yewe munyamanyanga ndagira ngo nkubwire ngo iki ni igihe cyawe kuko Imana yavuze ko nimukomeza gutyo muzarimbuka Imana yavuze ko bikomeje gutyo kazapfira mu byaha uzarimbuka mbere yuko ninjira mu ijambo ry'uno munsi numvishe nifuje cyane kukubwira ngo vayo uve mu bibi uve mu mwijima w'isi ugendere mu mucyo ujye ukora ibyo ushaka byose ariko nta handi nta mahoro wigeze ugira ariko uyu munsi wa none ndakubwira Yesu utanga amahoro Yesu utanga ibyiza abamwizeye bose yarabaruhuye abari barushya bari baremerewe abari bagoswe impande zose bagoswe na Satani ariko bakamusanga yarabatabaye kandi arabaruhura hari abantu bafite byinshi kandi bafite byinshi cyane ariko badafite amahoro kuko batagira Yesu badafite Yesu ariko Yesu wamwizeye ajya kugirira neza hari abantu baruhiye iyo ngiyo mu bupfumu batwarayo udufaranga twabo twose uko batubonye ariko kwa Yesu nuza ntaga azakwaka amafaranga azakubwira ngo niwemere gusa uce bugufi umwizere nk'umukiza wawe nawe azakugirira neza kandi ibyajyaga bituma ugiyo ngiyo mu bapfumu ibyo ngibyo azabigukiza azagutabara azakugirira neza hari abantu benshi baruhiye mu businzi bagasinda bashakisha amahoro bumva hari aricyo cyabahesha amahoro ariko ni hahandi ubusinzi bukabajyana mu bibi birutaho hari abantu bashimishijwe cyangwa banejejwe cyane no gusambana ariko nabyo babirangiza bakumva nabyo ntibanejejwe nabyo abandi bakabikora bakabikuramo indwara zikomeye kandi ibyo byose bikazaherekezwa no kurimbuka ariko uyu munsi niwumva ijambo ry'Imana urarushye kandi uraremerewe ariko Yesu atanga amahoro Matayo 11:28 mwese warushye n'abaremerewe nimusanga uwo mwami arabaruhura abagirire neza kandi n'umutwara abikoreza ntago ari umutwara uremereye n'ukwemera kugendana nawe akakugirira neza kandi ukareka ibyaha ubundi ukamwizera ndagira ngo noneho rero tuve mu byavuzwe n'Imana kubatizera noneho twigire mu ijambo ryacu ry'uno munsi ibyavuzwe n'Imana kubizera cyo ngibyo bihamya ko Imana ari Imana idashobora kubeshya hari abantu benshi bagiye bumva Imana ibabwira kandi ikababwira ibyiza wenda uyu munsi wa none bakaba babyibaza bakaba babitekerezaho uyu munsi ndashaka kubabwira ngo nubwo wabitindaho nubwo wabyibazaho ariko uyu munsi nje kuguhamiriza kandi nje kukubwiza ukuri kose ko Imana yacu ari Imana idashobora kubeshya ubundi umuntu ajya abasha kubeshya akabeshya yabigambiriye akavuga tereka mubeshye uyu munsi wa none wenda mbonera itambuka kubera impamvu runaka undi akakubeshya kubera ko wenda yabigize akamenyero hariho n'abantu bajya babeshya ari nta mpamvu abandi bakabeshya bagira ngo bikize abandi bakabeshya bagira ngo bitabare abandi bakabeshya kubera ko nyine byabaye umuco wabo kubeshya bakabeshya rimwe na rimwe ari nta n'impamvu rwose hariho n'ababeshya bakabeshya batanabigambiriye batabizi umuntu akakwizeza ikintu runaka ariko n'ukuri akakikubwira nta buryarya ariko atazi ko nyuma bizamunanira bizamugora nyamara mu gihe cyo gusohoza bya bindi yasezeranije bya bindi yakubwiye bikamugora hakazamo impamvu hakagira ikintu cyitambikamo akagira ingorane runaka ibyo bikaza akaba arabeshye uyu munsi rero ndashaka kukubwira Imana idashobora kubeshya ubwo icya mbere Imana irakiranuka ubwayo irakiranuka ni ukuvuga ngo umukiranutsi agerageza nyine akiranuka nyine mu byo agomba gukiranukamo iyo ubeshye urya ntabwo ubukiranutsi Imana rero imubiranga irakiranuka ni ukuvuga ngo ni Imana idashobora kubeshya
kandi niba noneho umuntu abashobora kubeshya atabigambiriye kubera ko yibwiraga ko hari ibyo azakora nta akanazananirwa nyuma kubikora kubera impamvu runaka cyangwa se wenda nawe hari uwundi yari yizeye cyangwa se hari ibindi yari yizeye nabyo bikamutenguha imana yacu ntago ari uko nguko imeze imana yacu irihagije kandi yihagije muri byose no mu byawe irihagije ntago imana izajya kugira ibindi bintu yitabaza abantu bajya bitabaza ibihugu by'inshuti igihugu kikitabaza ikindi kugira ngo kibashe kugera ku ntego zacyo cyangwa se umuntu akitabaza umuvandimwe cyangwa inshuti ye cyangwa umuturanyi umuntu akaba yabitabaza umuntu akagira ibindi bintu yiringira yumva azifashisha amafaranga cyangwa n'ibindi bintu cyangwa n'ubundi butwara afite ibyo byose bikaba nyuma byageraho bimutenguha ariko imana yacu yo sikwiri imana irihagije ntago izajya gutira izindi mbaraga nta nubwo izajya kwitabaza ibihugu by'inshuti nta nubwo izajya kwitabaza abavandimwe uretse ko na sinzi niba yanabagira ahubwo imana irihagije ntago izakubeshya rero nta nubwo imana ishobora kubeshya ibyo yavuze yagiye ibisohoza nibyo itazasohoza kandi itarasohoza nabyo izabisohoza mu gihe cyabyo hari ibintu imana yagiye ivuga kera byagiye biba kandi hari n'ibitegerezwa bibiliya hari ibyo itwereka byagiye bibaho byaravuzwe n'imana kandi niyo duhereye mu iremwa ubwaryo dusanga ari ibyavuzwe n'imana ariko hari ibyo imana yagiye ivugana n'uyu munsi wa none bitaraba ibyo nabyo turabitegereje kandi ikitwemeza cyane wenda si nuko tubisoma cyangwa tunabyumva gusa nuko twabonye ko hari ibyabanje byavuzwe n'imana kandi ikagenda ibisohoza uyu munsi rero wenda iyo tuvuga ibyavuzwe n'imana kubizera cyane cyane noneho tuza ku bantu b'iki gihe cyacu cya none kuko abatubanjirije babaye intwari cyangwa se baba n'ibigwari ariko mu gihe cyabo uyu munsi wa none rero hari igihe cyacu hari igihe tugendamo hari igihe tubamo niba tuvuga Pawulo wazungurutse amahanga avuga ubutumwa bwiza igihe cye cyarabaye kirashira kandi kirarangira ariko uyu munsi hari igihe cyacu nituvuga noneho n'abizera cyane cyane na nubwo dushaka kwibanda cyane ku ba kera nubwo wenda ari rwo rugero rwiza rwiza tubasha guherekeza cyangwa se gukurikiza kandi bikadushushanyiriza iby'igihe cya none imana yo ntago igihinduka uko yahoze ni kwiri na kwizahura uko yakoranye n'abakera nituyemerera natwe izakorana natwe uko abakera bayemereye bakagendana nayo uyu munsi wa none nituyemerera kugendana nayo n'ubundi nayo izadukoresha iby'ubutwari kandi niba hari ibyo yababwiye ikabisohoza uyu munsi wa none natwe ibyo yatubwiye izajya ibisohoza kandi izabisohoza igihe cyose uyu munsi wa none niwemera gukorana nayo nk'uko abatubanjirije bemeye gukorana nayo ndagira ngo nkubwire ngo nawe izagukoresha iby'ubutwari ariko mwibuke ko no mu batubanjirije harimo abantu bagiye baba ibigwari harimo abantu bagiye bacika intege nka ba dema bagiye bananirwa cyangwa se na ba yuda bagiye babagambanye cyangwa se na ba kora na ba dotani na ba biramu n'abandi bose bagiye bamizwe n'ubutaka mu butayu kubera ko bagomeye imana uko nguko niko biri na bugingo n'ubu nugomera imana nawe uzabona ingaruka zo kugomera imana nukora ibibi uzabona ingaruka z'ibyo bibi kubera ko imana ishaka ko abantu bakiranuka uhereye kera kose kuva mu itangiriro kugeza uyu munsi ndetse kuzageza ku iherezo imana ikunda abakiranutsi kandi ikanabashyigikira kandi izabashyigikira ibihe byose uyu munsi rero turavuga iby'imana yavuze kuri abo ngabo ikwiriye gushyigikira nibo bayizera kandi bakayizera by'ukuri hari iby'imana rero yabavuzeho niryo jambo nyine twavuze riduherekeje riri muri Yosuwa ibice 14 ku murongo wa gatandatu hahandika rewe yabwiye Yosuwa ngo mbese ntago uzi icyo Uwiteka yatuvuzeho ngewe nawe akabibwira Mose umuntu w'Imana igihe twari Kadeshi Baruneya niryo jambo rero riduherekeje mu kiganiro cyacu kuko ibi ngibi iby'Imana yavuze kubizera hano imimaro myinshi twagiye tubona ndetse hano niyo tuzabona ariko cyane cyane uyu munsi wa none turavuga ngo ibyo ngibyo bihamya ko Imana idashobora kubeshya n'icyo gihe Kalebu yabwiraga Yosuwa ariya magambo nuko hari icyo yari abonye kuko Imana yarabasezeranije ko izabageza mu gihugu mu gihe urundi rungano rwabo rwose rwagombaga gushirira mu butayu urumva Imana ivuze ibyiza ku babi ivuze ibibi ku babi iranabisohoza kandi yavuga ibyiza ku beza nabyo ikanabisohoza kubera ko bayigomeye ndavuga Abisiraheli bayigomeye Kadeshi Baruneya bakanga kuyumvira bakanga kuyizera barabonye ibitangaza bikomeye navuze ngo namwe muzarimbukira mu butayu uko nguko niko byagenze
amaso ya Kalebu na Yosuwa wababaye abakiranutse imbere y'Imana yarabibonye, kandi nabo Imana yarabavuzeho iki ngiki, kirabwira ngo mwebweho nzabageza mu gihugu. Imana ikwiriye kugusanga ikakugenderera, nayo ikavuga ngo ariko wehoho, ubwo abandi barushaho kuba babi bakarushaho gukora ibibi, yarikwiye kukuvuga ngo ariko wehoho ukwiriye kwemera kugendana nayo, kandi ukwiriye kwemera gukorana nayo, kandi ukwiriye kwemera kwikiranukira mu gatoya na kanini. Uyu munsi turavuga ijambo rivuga ngo Imana ni Imana idashobora kubeshya. Ibi byavuzwe n'Imana kubize, ni ukuvuga ngo iyo hari ikintu yabavuzeho cyangwa se n'ibyavuzeho ngo byose izabisohoza uko byakabaye. Abantu bashobora kunanirwa ubwabo bakava mu byizerwa, ariko Imana yo ntago izigera inanirwa. Suko bari abarimbukiye mu butayu, Imana itari yaravuze ko bazabajyana mu gihugu, niryo sezerano bari bafite. Ndagira ngo mabwire n'abandi bajya bibeshya mu masezerano yabo bakavuga ngo Imana yaravuze byararangiye. Oya, bisaba kugira ngo uhore ukiranuka uri umukiranutsi, kuko umurongo w'ibyasezeranijwe umuntu agomba kugumamo n'uwuvamo. Ntutekereze ko Imana yavuze ko n'uwuvamo nyine uzawuvuyemo. Ibyo byose Imana yarabiteguye, kandi ibyo byose Imana yarabivuze. Niyo mpamvu nubwo avuga ngo ndabajyana mu gihugu, hari ijambo Kalebu yavuze ngo ariko ntimugomere Uwiteka kugira ngo bikunde. Nimugomere Uwiteka Imana, ntibwire ko ibyo Imana yakuvuzeho bizaba, ariko Imana nukomeza kwikiranukira byose uko byakabaye izabigusohozaho, kandi izabisohoresha umurava wayo. Rero nari nangiye kuvuga ngo Kalebu na Yosuwa, abo ngabo bakiranukiye Imana, nabo kandi igihe kimwe bibona bageze mu gihugu nk'uko Imana yarabivuze, batinya ijambo ry'Imana, baravuga bati iki Imana yatuvuzeho kirakomeye cyane, kuko yaravuze ngo urungano rwacu rwagomeye Imana ruzarimbukira mu butayu. Niko bigenze none twebwe babiri n'abandi bari batoya, dore natwe tugeze mu gihugu. Niho yamusanze rero, amusanga igirugari Kareba asanga yose arungaye, ariko naguze icyo Uwiteka Imana yatuvuzeho ngewe nawe, akabibwira Mose umuntu w'Imana, igihe twari Kadeshi Baruneya ntabwo ubyibuka ibyo bi hasi. Uzasanga avuga amaze gutanga ubuhamya bw'ukuntu yabaye intwari n'ukuntu yagendanye n'Imana, komatana n'Imana, ndetse agahamya ko agifite n'imbaraga nk'izo yari afite kirya gihe, nyuma y'imyaka irenga mirongo ine yose, ngo icyo gihe yari afite mirongo ine ubwo Imana yabahaga isezerano. Hanyuma noneho ku myaka 85 niho yasanze Yosuwa igirugari, urumva harashize n'imyaka 45, yari amaze gusagiza 85, ariko arahamya ngo ndacyafite imbaraga nk'izo nari mfite kirya gihe, ukuzi natabaraga nkajya ku rugamba, ukuzi imbaraga zange zameraga ku rugamba. Na n'uyu munsi wa none niko nyiri ndacyari wa wundi, ntabwo nigeze mpinduka. Nubwo abantu muri iki gihe basigaye bahinduka, usanga uyu munsi ari abanyembaraga ije ugasanga baguye babivuyemo, ariko iyo Kalebu ntagaruka ngo ukore mu myaka 85, amaze indi myaka 45, aho ngaho arakivuga ati ndacyafite za mbaraga, ukuzi nahagurutse. N'uyu munsi wa none niko nyiri, abantu bajya bahagurukana imbaraga nyinshi n'ububyutse n'ubushake, ariko wakwigira hirya gato ugasanga bacogoye. Ariko ntabwo wari ukwiye gucogora, ahubwo wari ukwiye kwikomezamo imbaraga y'ubutwari. Ariko ijambo nongeye kuvuga ni iri ngiri, nuko hasi yavuze ngo nuko rero ngo umpe wa musozi Uwiteka Imana yavuze, umpe wa musozi. Yarabwiye ati umpe wa musozi, wibuke ko icyo gihe ari cyo Imana yatuvuzeho ngewe nawe, ariko mu byo Imana yatuvuzeho ngewe ndashaka wa musozi, dore bya bindi Imana yavuze irabishohoje di, ahubwo noneho mereza wa musozi, ahari n'ubundi Imana izabana nanjye nguhindure neza. Ijambo ry'Imana ni ryiza, ry'Imana ivuga ni byiza. Uyu munsi mu mwanya dusigaranye, reka dusome ijambo ry'Imana, itangira ibice 17 ku murongo wa 17. Haranditse ngo maze Aburahamu arubama araseka aribaza ati mbese umwana azabyarwa n'umaze imyaka 100 avutse, kandi na Sara umaze imyaka 90 azabyara koko? Aburahamu abwira Imana ati icyampa ahubwo Ishimayeli akabaho kandi akaba hari imbere yawe. Urumva ibyo turi ku ijambo rivuga ngo Imana ntishobora kubeshya. Ibyavuzwe n'Imana bigamya neza yuko Imana idashobora kubeshya. Ahangaha Imana yasezeranije Aburahamu umunsi yamuhagurutsaga muri Uriya Bakarudaya, Imana imuha isezerano ryo kuzabyara kandi akazabyarana na Sara. Ibyo ngibyo kubyizera byaramukomereye cyane, kuko yabonaga igihe agezemo ari igihe kigoye. Umuntu akibaza ati umunsi nari mfite imyaka 25 ntibyashobotse, mfite 30 ntibyashoboka,
mfite 35 ntibyashoboka, mfite 40 ntibyashoboka, 45 ntibyashoboka, kugenda ndinze ngeze uyu munsi ibyo byose ntibyashobotse. None aho ngeze ahangaha koko nibwo Imana imbwira ngo nabyara ibyo bintu birashoboka. Nubwo yemeye kugendana nayo, hari igihe umuntu yemera kugendana n'Imana, ariko hakaba hari ibintu bimwe agenda acamo akaroga avuga ati ibi ngibi byo ntibishoboka, ibi ntibishoboka, ibi ntibishoboka, ibi ntibishoboka, ibi ntibishoboka. Hari n'umuntu w'Imana wicara akabireba ati iki ngiki kirashoboka, iki ntigishoboka, iki kirashoboka. Abantu bamwe bakumva ko hari Imana ishobora kugendera ku bitekerezo byabo cyangwa ku myumvire cyangwa se ifite imbaraga nk'izabo, bya bindi wowe utashobora Imana irabishobora. Ariko uzasanga mu bice 15 hano Imana yabwiye mu itangiriro nyine ahantu n'undi Imana yasanze rero ikamubwira ati Aburahamu rero witinya, ningenga bigukingira kandi nzakugororera ingororano nyinshi kuko wemeye kugendana nanjye. Ubundi abantu bemeye kugendana n'Imana bazagororerwa ingororano nyinshi. Nzakugororera ingororano nyinshi, nzaguha ibyiza, Imana imuha amasezerano meza. Aburahamu ati mwami kuwitega wo kuzangurira iki, ngenda ndi incike, ngenda ngenda ndi incike, nawe nawe urambwira ngo uzaha umugisha kandi uzazungura iby'iwanjye, dore Eliyezeri w'Umunyadamasiko. Nta rubyaro wigeze umpa nabo n'abavukiye iwanjye, dore ni bo bagiye kuzaragwa ibyanjye, none urambwira ngo uzaha umugisha. Kubera iki? Yumvaga iby'Imana umubwira bidashoboka, yumvaga abeshya, yumvaga Imana ibeshya. Ariko uyu munsi ijambo riza kuduhamiriza ngo ibyavuzwe n'Imana kubizera bihamya neza ko Imana ari Imana idashobora kubeshya. Bakomeje abaho ngaho arategereza, ndetse igihe kimwe hamwe na Sarayi baza gucika intege kugeza ubwo bafashe Hagari wari umuja, Aburahamu akajya kumubyaraho umwana kubera ko bumvaga kuri Sara bitagishobotse. Anga rero twasomyeho uwo imyaka yari yagiye yarunduye, umwe amaze kugira 100 undi amaze kugira 90, maze Imana irongerera amubwira iti rero tere Sarayi umugore wawe, ntuzongere no kumwita Sarayi ahubwo ujye umwita Sara kuko azaba nyirakuruza w'amahanga menshi, nzange nzamuha umugisha kandi nzaguha umwana w'umuhungu kuri we, nzamuha umugisha kandi koko azaba nyirakuruza w'amahanga menshi ndetse abami bazamukomokaho. Bibiliya yatubwiye ngo nuko Aburahamu abyumvishe araseka. Ariko baratariko Imana irabeshyira beshyira yakubise igitwenge araseka. Niko biritubwiye ku murongo wa 17 muri ibyo bice 12 mu itangiro, nta kindi kintu cyatumye aseka nuko yumvaga ibyo bintu bidashoboka, yumvaga munsi Imana ibeshya. Ariko ijambo dufite uyu munsi ryavuga ngo ibi byavuzwe n'Imana kubizera bihamya neza, biza bihamya neza ko Imana idashobora, ntabwo ishobora kubeshya. Aburahamu nubwo yasetse nuko araseka arangije ngo aribaza ati umwana kuko azabyarwa n'umaze imyaka 100 avutse, kandi na Sara umaze imyaka 90 avutse, kuko ubungubu yazabyara koko. Arabwira Imana ati rero njyewe Imana wimbeshya, wimbeshya kuko njyewe ubwo reka nkwisabira ikintu kimwe, wumve ikintu yasabye ati ahubwo yavuze ngo yongo, ahubwo ngo icyama Ishimayeli wa wundi yabyaye kuri Hagari wawe undi utari uwisezerano, ahubwo ngo icyama ngo Ishimayeli ngo akabaho ngo ari imbere yawe rwose ngo ubungubu wanyemereye koko. Umva agiye gusaba Imana kandi Imana si byimubwiye, ari wumva ko ibyo ngibyo Imana imubeshya. Hari abantu bajya bumva Imana ibabeshya. Imana yacu ni Imana idashobora kubeshya. Ahubwo ngo ahubwo ngo icyama we ngo icyama ngo Ishimayeli ngo akaba ari imbere yawe ngo agakurira imbere yawe. Muzabisoma mu bice 12 ngo ahubwo mu itangiriro ku murongo wa 18 aho Aburahamu yasabye Imana ngo ahubwo ngo ibyo mbwira ibyo ngibyo byo ntibishoboka, urabeshya. Ahubwo rero niho reka nkwisabira ikintu kimwe, ahubwo icyama Ishimayeli akabaho ari imbere yawe rwose, akaba ari imbere yawe maze n'uwo mugisha. Wenda bibiliya ntabwo ivuga ibintu byose, ariko ntekereza ko yavuze ko ahubwo n'uwo mugisha uvuga akaba ariwo uzaturukaho cyangwa se ariwo uzanyura muri we. Imana ntishobora kubeshya. Ngo Imana ibwira Aburahamu uwo munsi ntubwira ngo ahubwo Sara umugore wawe ntuzabyara umuhungu kandi dore uzanamwita izina uzamwite Isaka. Ubundi hari abizera we kenshi bajya bajya kuzabyara n'abana Imana yarangije kubita amazina kera, ndiyo Imana yamubwira ngo ahubwo uzamwita Isaka, nange nzakomeza isezerano ryanjye nawe ngo ribere urubyaro ruzakurikira isezerano ridashira. Nibya Ishimayeli yego ndakumviye, hari icyo nzamukorera, nange nzamuha umugisha. Ariko umenye ko ntago ibyo ndimo kukubwira ibyo nkubwira ibi ngibi ntago biri kuri Ishimayeli. Ishimayeli nawe hari ibyo nzamugenera, nawe nzamuha umugisha. Ariko umva Sara uwo nguwo we kuvuga ngo ndakubeshya, we kuvuga ngo ntibishoboka, uwo nguwo ni we nzaguheraho umugisha, kandi umugisha navuze uhereye kera kose. Imana yacu tugirire neza, ntago ibyabo turi bubikomeze.
ahubwo gusa nuko igihe kimwe Sara na ubwe hari naho yasetse rwose nawe hari ya Aburahamu niwe wasetse ariko hari naho Sara yasetse igihe yabonaga message ya nyuma na nyuma imubwira ko agiye kuzabyara ubwo abagabo batatu bari bahingutse kwa Aburahamu bakabakira bagiye gusezera barangiza bakavuga bati se Sara ari hehe umugore wawe ari hehe babaza Aburahamu atari mu ihema ngwahita ngo Imana itungira ngo igihe cy'umwaka nikigaruka nange nzakugarukaho Sara umugore wawe azabyara umuhungu ngo Sara ahita abyumva ari mu muryango w'ihema ngo ari inyuma ye ngo arangije ngo Aburahamu na Sara kuko bari bashaje cyane bageze mu zabukuru kandi Sara ngo ko atarakijya no mu mihango y'abakobwa ngo Sara ngo ahita aseka mu mutima arabwa ati umuntu nkanjye w'umukecuru ariko abantu barabeshya umuntu nkanjye w'umukecuru koko nzanezerwa gute kandi rwose n'umutware wanjye ko nawashaje ibintu bishoboka gute rwose ngo nuko Uwiteka ahita abaza Aburahamu ati ariko se buriya umugore wawe wasekejwe n'iki Aburahamu koko gukina iki kimuteye kuvuga ngo ariko nzabyara nkecuye ko ari njye Imana ibivuze niki kimuteye kuvuga ngo nzabyara nkecuye ese hari ikinanira Uwiteka niko Imana we rwose hari ikintu kinanira hari ikintu cyananira Uwiteka mu gihe cyashyizweho igihe cyashyizweho kigeze ibintu byose birashoboka n'ibitashobokaga birashoboka Imana yawe ngo igihe cy'umwaka nikigaruka irongera imusubira ngo nzakugarukaho Sara byari umwana w'umuhungu ngamaze Sara ngahita avuga ngo nyamara ntago nsetse ngo kuko yari atinye ngo ntago nsetse aragoze kuko ntago yari asetse ngo nuko Imana yamubwira ngo oya ngo iramusubiza ngo oya ngo urasetse Sara we icyo gihe urumva nyine yahise anabeshya abantu bajya babeshya burya yarabeshye ngo nasetse kandi bari bamwumvishe hari abantu bajya bahakana n'ibigaragara ariko nubwo Sara yarabeshye Imana yo ni Imana idashobora kubeshya Imana yo ntibeshya Bibiliya iratubwira mu bice 21 cy'itangiriro arabwira ngo Uwiteka ngo agendere na Sara nk'uko yari yaravuze ngo Uwiteka agirira Sara ibyo yasezeranije urumva ngo Imana igirira Sara ibyo yavuze mu gihe bumvaga barabeshya ibyo bintu bidashoboka Imana igira gukira bisoza ngo Sara asama inda ya Aburahamu ashaje babyara n'umwana w'umuhungu igihe Imana yamubwiye kigeze igihe cyashyizweho ngo igihe Imana yamubwiye kigeze ubundi ibanga riba ahangaha mu byavuzwe n'Imana ni igihe cy'Imana cyo kinanira abantu bajya bananirwa gutegereza igihe cyashyizweho n'Imana kizwi n'Imana kigengwa n'Imana gitegekwa n'Imana iyo kigeze n'ibitashobokaga birashoboka kuko igihe cyashyizweho kiba kigeze abantu rero bajya babivamo igihe cyashyizweho kitaraza abantu bajya bananirwa igihe cyashyizweho kitaraza abantu bajya babivamo bakagenda bakivumbura bakitotomba bakavuga amagambo menshi bakagenda nabi igihe cyashyizweho kitaragera igihe cyashyizweho ibitashobokaga burya birashoboka mujye mutegereza igihe cyashyizweho kandi icyo gihe cyashyizweho kizi n'Imana wowe ibyawe ni ukwizera no kugenda ugororotse uri umugororotse uri umukiranutsi imbere y'Imana ibyavuzwe n'Imana kuri Sara n'Aburahamu se ubu ntabwo bigaragaza ko Imana idashobora kubeshya kuko byari bidashoboka ariko bigira bite birashoboka kuko Imana idashobora kubeshya kandi ifite inshingano zo kurinda ijambo rya kuko yabwiye Yeremiya ngo witegereje neza warebe neza ukuntu ndinda ijambo ryanjye kugira ngo risohoze iyo ugiye mu kubara ibice 23 ku murongo wa 19 hari amagambo Balamu yavuze ubwo yavugaga ngo Imana si umuntu ngo ibeshye kandi si umwana w'umuntu ngo yicuze navuze ngo Imana si umwana w'umuntu ngo ibeshye abantu barabeshya hari wababeshya yewe n'uyu munsi ubwo muri iki gihe cya none ubwo mwagira ngo ntibigezweho abantu babeshya ku matelefone umuntu akakubaza ati ndi uri hehe ati ndahana kandi mu by'ukuri abeshya abantu barabeshya umuntu akakubaza ati bite byawe cyangwa se umuntu akakubaza ugiye hehe ati sinzi aho ngiye mbese usanga kubeshya byabaye model abantu barabeshya cyane umuntu akakubeshya ari nani impamvu ariko Imana yacu ni Imana idashobora kubeshya Imana ntishobora kubeshya uyu munsi niryo jambo turiho ku byavuzwe n'Imana kubizera rero uyu mugabo witwa Balamu wavuze aya magambo avuga ngo Imana si umwana w'umuntu ngo ibeshye nta kindi cyatumye abikora kuko cyangwa avuga gutya ni uburyo yari azi iby'Imana yavuze ku Bisirayeli ariko yari afite ubutware bwo kuvuma wavumye akajyana uwo muvumo ukamwokama kandi wavuzeho umugisha uwo mugisha nawe akawutwara ariko igihe kimwe ubwo Baraki yatinyaga Abisirayeli ko bazanyura mu gihugu cye bakakizimagiza
noneho Balaki atuma intumwa kuri Balamu ndetse mwemerera n'ubutunzi bwinshi n'icyubahiro cyinshi n'ibintu byinshi ngo aze kuva ubwoko bw'Abisirayeli kugira ngo arebe ko yabukika. Noneho Balamu ngo abazije Imana, Imana iramushwishuriza, turamenye utajyana n'abo bantu Balaki yagutumyeho, ubutunzi bwabo n'ubwemere, ubukire n'icyubahiro, ibyo byose byihorere. Noneho Balaki intumwa z'umugezeho ngo yohereze izindi zirusha izambere icyubahiro. Urumva abantu bajya bensista n'iby'Imana, kuko Imana hari ibintu Imana igihakanira abantu, abantu bagakomeza bakensista, abantu bagakomeza bagashyira, kandi Imana yababwiye ko ari bibi atari byiza. Angaha uzabona ko ngo baragiye barongera barara kwa Balamu, babandi barusha icyubahiro ba mbere Balaki yohereje, ngo noneho ngo Imana ngo iza kugenderera Balamu, ngo ariko za abantu barakora iki? Abantu barakora iki ahangaha Balamu we ngarangije arabimubwira, ariko uzi kubera iki? Ko yari azi ko bwa mbere Imana yanze, kuki atababonye ngo ahita birukana? Imana irangije aramubwira ngo oke, noneho jyana nabo, icyo nzi cyo nuko ibyo nzagushyiramo mu kanwa, ibyo nzashyira mu kanwa kawe ari byo uzavuga, oke jyana nabo. Hari abantu bajya bibaza impamvu Imana yamwemereye kugenda ngo kandi yagera mu nzira ikamutangiriza marayika, ariko nta kindi kibitera, Imana yabivuze gutyo nyine mu buryo bwo okay, genda nyine. Hariho abantu basaba Imana Imana yabiretse ubu bwabyo ikabereka ibintu ikababwira ko atari byiza, bagakomeza bake Imana ni kubwira ko ikintu ari kibi, ikintu gishakaho ni iki? Imana niba yaguhakaniye, ese nawe ni kubwira nka Balamu okay, ngaho genda aho ntuzagira ngo irakwemereye? Nuko noneho rero ikintu nshatse kuvuga ahangaha nuko Balamu yaje kugerageza kuva mu bwoko bw'Abisirayeli bwa mbere, ariko aho kugira ngo abavuma abahesha umugisha, kubera iki ngo Imana yabavuzeho umugisha? Ahubwo ngo azavuga ati navuma ntabe Imana itavumye kandi narakariye ntabe Imana itarakariye, ko nitegeye n'ubwo bwoko ko ndi hejuru mu mpinga y'imisozi hejuru kubitare, ko ndebe ubwo bwoko nkasanga n'ubwoko buturu kwabwo ko butazigera bubaranwa n'amaha. Avuga ijambo ryiza ngo Balaki aravuga ati sha urangambaniye bigeze aho ngaho, ngo barongera akora ibi atamba ibindi bitambo n'iki, ngo arongera abwira Balamu bati ngaho ujye rugerageze, ngo none hagiye kuvuga atarega Imana si umwana w'umuntu ngo ibeshye, kandi si umwana w'umuntu ngo yicuze ibyavuze, no kubikora n'ukuri izabikora, ibyavuye mu kanwa kayo no gusohoza, mbese ntizabisohoza, kuko nategetswe kuhesha umugisha, ko ari yabo bahaye ariko nanjye ntawabasha kubakura se. Imana yari ubahaye yawavuzeho umugisha, nishobora kubakura, iki Imana yavuze yarakivuze. Imana ni Imana idashobora kubeshya, ibyavuzwe ni Imana. Abangaba baravuzweho umugisha, kandi nubwo yari afite ubutware bwo kuvuma yaramunaniye, kubera ko abangaba Imana yabavuzeho iki? Yabavuzeho umugisha. Hari ubwoko butavumika, abantu b'Imana ntibavumika, Imana yabavuzeho umugisha. Turimo turavuga ngo umumaro w'ibyavuzwe n'Imana kubizera, Imana yabavuzeho umugisha, ntabwo ishobora. Ariko umvira ijambo ngo Imana si umwana w'umuntu ngo ibeshye, Imana rero ni Imana idashobora kubeshya. Uyu munsi ndashaka kukwemeza wowe wabwiwe n'Imana, uyu munsi ndashaka kukwemeza wowe wasezeranijwe n'Imana, winanirwa, wicogora, hagarara nk'intwari, gendana nayo. Niba ari ugutegereza uzategereze, bigende bishire kera, by'Imana yavuze bizasohora mu gihe cyayo. Ni Imana idashobora kubeshya. Kuki Balamu yavuze aya magambo? Ese kuki yari afite ubutware yari yarabuhawe, kuki icyo gihe butakoze? Nuko Imana idashobora kubeshya, yarakubwiye. None ubona bidashoboka? Ntibishoboka ku bana b'abantu, ariko ku Mana byose birashoboka, niko ijambo ry'Imana ritubwira. Iby'Imana yavuze kubize, ibyo bihamya ko Imana idashobora kubeshya. Niba Imana yaragiriye neza Aburahamu na Sara bamaze gukura mu buryo bungana kuriya, ntutekereze ko wowe ari wowe uzabeshya. Bibiliya ijambo ry'Imana ivuga kuri Dawidi, Imana iravuga ngo nasezeranye isezerano n'uwo natoranyije, narahiye kwera ko narahiye Dawidi umugaragu wanjye, ndirahira nzamuzamura mushyire hejuru, nzashimangira urubyaro rwe iteka, kandi intebe y'ubwami nzayikomeza kuzageza ibihe byose, kuzageza iteka ryose. Imana yavuze kuri Dawidi amagambo akomeye cyane, ariko ubundi yamuvuzeho we yari uwuhe mbere hose, kare kose yari uwuhe? Yari wa mwana w'insuzugurwa kwa se Yesayi, hahandi bajya kwimika umwami bakumva we bitamureba, hahandi bumva ari nta kintu amaze, uriya mwana bakumva nta kintu amaze, bakumva nta cyo ari cyo,
ari ku munsi umwe Imana ivuga ku mugaragu wayo Dawidi. Ndavuga ngo mbonye Dawidi umugaragu wanjye kandi musize amavuta yanjye yera. N'ikiganza cyanjye kizajya kibana nawe, ukuboko kwanjye kuzamukomeza. Umwanzi we ntazamutungura kandi umunyabyaha ntazamugirira nabi ngo bikunde. Muzabisoma muri Zaburi ya 89 ni hayo magambo ari. Imana yamuvuzeho amagambo akomeye cyane. Umunsi umwe yaramusanze imaze kuvugira mu mugaragu wayo Natani, yikubita hasi aravuga ati nkanjye ndinde, nkanjye Dawidi ndinde, kuko yarabonye ibitarashobokaga byarashobotse kandi Imana ikarushaho kumusezeranya ikamubwira andi magambo arushijeho gukomera nanone yo kuzakomeza ingoma ye iteka ryose. Kandi ibyo byasohoye kwa gukomeza iryo sezerano ry'iteka ryose muri ubwo bwami. Ubwo intare w'umuryango wa Yuda gishyitsi cya Dawidi ubona Yesu, Imana yemeraga nyine ko aza guca muri uwo muryango kugira ngo ingoma ye izakomezwe iteka ryose. Nta kintu na kimwe cyananirima. Imana ni Imana idashobora kubeshya. Ugiye muri ibyo bice bya 89 ukamanuka ku murongo wa 35 no birivuga ngo Imana yavuze ngo sinzica isezerano ryanjye ngo kandi sinzahindura ijambo ryavuye mu kanwa kanjye. Sinzica isezerano ryanjye, sinzahindura ijambo ryavuye mu kanwa kanjye, ijambo ryavuye mu kanwa k'Uwiteka. Imana yavuga ngo igihe kimwe ngo narahiye kwera kwanjye, sinzabeshya Dawidi. Nangira navuze ngo abatubanjirije bagize igihe cyabo kiratambuka. Uyu munsi wa none igihe dufite ni igihe cyacu. Katwongere tugaruke hariya inyuma gato. Karebu abwira Yosuwa ngo nuzi icyo Uwiteka atuvuzeho njyewe nawe. Ariko reka tureke igihe cya Yosuwa na Karebu, kandi reka tureke iki gihe cya Dawidi. Imana yavuze ngo sinzabeshya Dawidi. Ariko noneho se wowe witwa nde? Wowe uri nde? Nawe ujye uvuga ngo Imana ntizabeshya nde? Ivuga izina ryawe cyangwa niba uzi neza ko wizera. Ubu turavuga iby'abizera, ntabwo tuvuga iby'abapagani cyangwa abakiranutsi, ahubwo turavuga iby'abizera. Imana ntizakubeshya, yarahiye kwera kwayo. Ndavuga ngo sinzica isezerano ryanjye, nta nubwo nzahindura ijambo ryavuye mu kanwa kanjye. Ntukirirwurira, ntukararurira, kandi hari icyo Imana yakuvuzeho. Ntugacanganyikirwe ngo wumve utaye umutwe cyangwa ngo ujye kuburanya Imana ngo ariko Mana, ngo ariko Mana. Oya, hari igihe cyashyizweho, icyo gihe uzabona ko Imana ari Imana idashobora kubeshya. Uyu munsi turavuga ngo bimwe ngo byavuzwe n'Imana kubize ngo bihamya ku Imana yacu ari Imana idashobora kubeshya. Imana yacu ntishobora kubeshya. Iyo yavuze ngo nzagutabara, izagutabara. Yavuze ngo nzakurengera, nzakurengera. Iyo yavuze ngo nzagutambutsa, aho ngaho uzahatambuka. Yaravuze ngo uzabyara, uzabyara byanga bikunda, bitinde bihebe, imyaka igende iceho iceho, ariko igihe kizagera Imana izabisohoza. Imana yavuze ngo nzakuzamura ngo ushyire ngo hikiwe. Uyu munsi wa none ucishijwe bugufi ndetse urasuzugura inyuma y'abantu bose, ariko humura, byavuzwe n'Imana ijye ibisohoza. Imana yavuze ngo nzagukorera iki n'iki, kizere nk'uwakibonye, kuko Imana izakugirira neza. Imana yakubwiye ngo uzanesha, izakuneshereza, kubera ko hari ibintu byinshi bikurwanya ucamo, wenda umaze n'iminsi ubicamo bikurwanya bikurwanya, ariko yaguhaye isezerano ngo humura ntacyo uzaba, nzakurinda, izakurinda. Kandi yakubwiye ngo uzanesha, humura, uzanesha, uzanesha. Imana yakubwiye ngo ibyo abantu bakuvugaho ntabwo aribyo bizakubaho, ntabwo aribyo bizagusohoraho. Ibyo abantu ni iby'abantu, bareke bavuge, ariko Imana izagusohozaho ibyo yavuze byose uko byakabaye. Yavuye ngo nzihesha icyubahiro ku bwawe, humura, izihesha icyubahiro, izagufasha. Wararwaye irakubwira ngo izagukiza, izagukiza. Imana yacu ntishobora kubeshya, nta na kimwe cyayinanira, zanyuza kugira neza kwayo izashaka. Yarakubwiye ngo nzakujyana nkutereka ahantu, nkujyana ahantu kure, izakujyana kuko yabivuze. Yarakubwiye ngo uriya wabuze izamukuzanira, izamukuzanira. Yizere, yakubwiye amagambo akomeye, unanirwa kwizera, ariko uyu munsi wa none ndakubwira ngo niwizere. Wizere Imana. Imana yacu ni nziza, kandi Imana yacu irakomeye, kandi Imana yacu irakiranuka, kandi Imana yacu ni Imana idashobora kubeshya. Ndagira ngo dusenge Imana, ariko wumve iryo jambo rivuga ngo Imana ntishobora kubeshya, ntizakubeshya. Kwavuze ngo sinzabeshya Dawidi, iryo jambo Dawidi risimbuza izina ryawe. Dawidi yagize igihe cye, uyu munsi ni igihe cyawe. Nizi cy'Uwiteka Imana yatuvuzeho, icyo gihe cyari yari Yosuwa na Karebu, ariko natwe iki gihe cya none dukwiye kwibukiranya n'abacu twabanye. Imana ikatubwaho, ndavuga ngo ariko uribuke iby'Imana yatuvuzeho.
bari Kadeshi Barunea ariko natwe dufite aho twari turi natwe Imana izadusoza ibyo tuvuzeho byo hari ibyo tubona bisohora uyu munsi wanone hari ibyarangije gusoha nibyo dutegereza kandi ibyabaye ibyabanje bitwizeza ko nibindi biduha icyizere gikomeye cyuko nibindi bizaza tukabibona nkuko twabonye bya mbere reka dusenge Imana Imana yo kwizerwa no kwiringirwa kandi Imana y'ubushobozi n'ubutware urakoze kubw'uyu mwanya mwiza w'ikiganiro ibyiringiro by'abizera twarimo urakoze kubwo wabanye natwe kandi urakoze kubwo ijambo ryawe rikomeye kandi urakoze mwa topa ya sarbo kere shando tepa ya saibro han topa ya shi amina urakoze kuko ora uzakora ibikomeye kubwo ijambo ryawe kuko nta na kintu na kimwe kizigera kikunanira kandi uzasoza gukiranuka kwawe kuba kiranutsi bawe wavuze amagambo meza kandi uko wavuze amagambo meza bose ni kuzayasohoza kereka bava mu masezerano ari nta mpamvu ni ku ijambo ryawe ritubwira uherekeze ijambo ryawe uriherekeresha imirimo n'ibitangaza uriherekeresha ubutware bwawe bukomeye uriherekeresha imbaraga zikomeye kugira ngo uko ryakabaye ryose mwami urisohoze ku bantu bawe urisohoze ku bana bawe urisohoze ku bakiranutsi bawe mwami ubarengere ubarwanirire kandi wabere ingabo ibakingira nkuko isezerano ryawe riri abari mu bihe bibi batambutsemo kandi mwami abo wasezeranije ubasoreze kandi nabo gutegereza ubaha imbaraga zo kugira ngo bategereze kandi bategereze bizeye bizeye ko ibyo babwiwe nawe bazayona mwami kandi n'abatizera turabasengeye kugira ngo uyu munsi amaze kumvira ijambo baguhindukirire mwami kuko bamenye neza ko hari ibyo Imana yavuze kubizera byiza ariko noneho kuri abo bakiranirwa kuri abo batizera hari ibyo abasohoraho bibi kandi si byiza ko ibasohoraho mwami twe tubasengera kugira ngo bakizwe bihane bace bugufi bamenye kuri Imana nziza kandi bamenye kuri Imana y'umugambi mwiza ntawe waremeye kurimbuka ntawe waremeye kubabara ntawe waremeye kubona ibyago ahubwo wowe waremeye kugira ngo ubone ibyiza niyo mpamvu uyu munsi none tubasengera kugira ngo bahindukire bave mu mwijima uzabahesha ibibi ahubwo noneho binjire mu mucyo uzabahesha ibyiza izina ryawe nirihabwe icyubahiro urakoze kutugirira neza kandi ko ubasha gukora ibirenze ibyo tugusabye ni mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo